Rero tugiye gukomeza inyigisho tumaze igihe twiga ku itorero, ariko mu by'ukuri inyigisho turi bwige uyu munsi ni inyigisho ya nyuma. Turashima Imana ko yabanye natwe. Mu by'ukuri ntabwo nibuka wenda amezi tumaze turi kuyiga, ariko ni igihe kitari gitoya mu by'ukuri turi kwiga ecclesiology. Rero turashima Imana ko uyu munsi Imana nyine yaduhaye kwiga isomo rya nyuma. Rero isomo rya nyuma turi bwiga uyu munsi rifite umutwe uvuga ngo ni gute itorero ryakura mu mubare. How your church grow numerically. Nyine ni gute itorero rishobora gukura ariko mu bijyanye no kwiyongera kw'abantu. Sibyo? Ndabizi ko nk'abantu babaye mu idini cyane, iyo abantu bari kuvuga mega church nyine abumva ari nk'ikintu badakeneye. Ariko bavandimwe, turaza nyine kureba icyo Bibiliya nyine ivuga uburyo itorero rishobora gukura mu buryo mu bijyanye bwo kwiyongera kw'abanyamuryango b'itorero. Nimba wenda ariko navuga icyo nicyo kintu turi buze kwiga, kandi tureba nyine mu byanditswe byera uburyo ibyo bintu bikwiye gukorwa kugira ngo mu by'ukuri itorero nyine tubyige. Mu by'ukuri twari tumaze igihe kinini twiga iby'itorero, nta nubwo mu by'ukuri wenda tuvuze ngo turabihagaritse kwiga inyigisho zijyanye n'itorero, ariko nibura ibintu twize muri iyi nyigisho ni ibintu nibura by'ibanze umuntu yagakwiye kumenya ku itorero. Yaba ari bikwiye gukorwa mu itorero, yaba ari uburyo itorero rikwiye kuyoborwa, yaba ari uburyo itorero rikwiye kubona amafaranga, yaba ari uburyo itorero rikwiye gukura spiritually, igihe itorero wenda Imana ishobora kurya abandona rikaba ridakwiye, ibikwiriye gukorwa n'ibidakwiriye gukorwa, itorero icyari cyo, abantu bakwiriye kuba mu itorero ni bande, inshingano z'abanyetorero ni izihe. Ibyo bintu byose nyine ni ibintu by'ibanze twagiye tubona. Uburyo itorero rikwiye kubana na leta, sibyo? Uburyo ubuyobozi bw'itorero bukwiye kumera, nyine umuntu akaba azi ibintu by'ibanze nyine ku itorero, sibyo? Rero tugiye kureba noneho mu by'ukuri twabonye uburyo itorero rikwiye gukura mu buryo muri spiritual, muba twarabyize. Noneho tugiye kureba noneho itorero nyine ryakura gute mu bijyanye nyine no kwiyongera kw'abantu. Ibintu ntago ari bibi rwose ko itorero nyine rikura mu kwiyongera kw'abantu, ahubwo icyo tureba uyu munsi ni ukureba bikorwa bite, cyangwa se turebeye muri Bibiliya, Bibiliya bivuga gute iyo abantu bashaka gukura, cyangwa se itorero rishaka gukura mu buryo bw'imibare kwiyongera nyine kw'abanyamuryango b'itorero. Rero bavandimwe, dutangira iyi nyigisho, n'ubundi ibi bintu nyine turabisanga mu byanditswe byera. Rero tugiye kureba uburyo itorero rikura mu buryo ndi kubura uko mbivuga, ariko reka mvuga ngo uburyo itorero rikura nyine mu kwaguka ariko mu mibare, cyangwa se ariko ndumva muri kubyumva nyine uburyo itorero rikwiye gukura ariko ku bijyanye bwo kongera abanyamuryango b'itorero. Rero nta handi mu by'ukuri twasanga iri somo uretse mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, aho tubona abagabo bubitse isi kubera ubutumwa bwiza. Niko biri yavugaga ba Pawulo akavuga ko ngo ni abagabo bubitse isi. Tubona ko mu by'ukuri byatangiye ari abagabo ndetse n'abagore bake bari i Yerusalemu mu cyumba cyo hejuru kubwo gutinya Abayuda. Ikindi kandi tukabona ko bari bahari kubwo amabwiriza bari bahawe n'umwami wacu Yesu Kristo, ababwira yuko bakwiriye gutegereza umwuka wera. Sibyo? Tubona mu gice cya kabiri cy'ibyakozwe n'intumwa. Icyo gihe rero tubona ko umwuka w'Imana yabasanze ku munsi wa Pentekoste, ntibongera kumera uko bari bameze, ahubwo tubona i Yerusalemu, i Yudaya n'i Samariya
haba rwose impinduka biciye kuri uwo munsi wa Pentecoste. Rero kuva kuri Pentecoste tubona itorero rivuka. Kandi tukabona ko uwo munsi itorero ryagutse uwo munsi mu kubwiriza mu itorero bungutse abantu ibihumbi bitatu. Ibintu nyine biratangaje kuko mu byakozwe no berekana ko abantu nibura bagerageza kwerekana bari mu cyumba nyine cyo hejuru igihe mwuka w'Imana bagiraga nko mu 120. Ariko tubona ko ku munsi wa Pentecoste Petero yigisha ngo abantu ibihumbi 300 barizera. Sorry, ibihumbi 3 barizera. Abo ni abantu benshi ku kibwirizwa kimwe. Ibintu abantu ibihumbi 3 barizera. Itorero ry'i Yerusalemu ryakuraga buri munsi. Ku buryo tubona mu gice nko mu gice cya kane umurongo wa kane twabonye umubare noneho waravuye ku bihumbi 300 ujya ku bihumbi 500. Reka wenda tuhasome igice cya kane byakozwe n'intumwa kane kane mwumva ukuntu havuga. Ariko benshi bumvise iryo jambo ry'Imana barizeye umubare w'abagabo uragwira uba nk'ibihumbi 500. Bavuye ku bihumbi 300 bajya ku bihumbi 500. Uko tuza kubona no mu gice cya gatandatu berekana ko mu by'ukuri haje kuba kwiyongera ku buryo habonetsemo n'abapfakazi benshi kugeza ubwo intumwa zari zitangiye nyine kunanirwa kwita nyine ku bantu biba ngombwa ko batora abadiakoni. Sibyo ubundi nyine iki nicyo gihe nyine twabonye abadiakoni ba mbere batorwa. Nuko nyine hari hagiye kuba inshingano zituma intumwa zidakomeza kubwiriza ubutumwa bwiza, noneho biba ngombwa ko batora abantu bari buze gukora umurimo. Ni ukubera ko mu by'ukuri itorero nyine hari habayeho kwiyongera. Rero ibi bintu niyo mpamvu nabwiye ngo turabirebera mu gihe cy'intumwa, mu byakozwe intumwa, kuko niho tubona nyine itorero rya mbere nyine ryatangiriye. Rero ese bavandimwe, ibi bintu natwe turabyifuza ikibazo, ese natwe turabikeneye kubona nyine habaho kwiyongera kw'abizera mu itorero? Ibintu rero muri Afrika ho bireze, umuntu arabyuka umunsi umwe agatangira itorero abantu bagahita bayoboka ari benshi. None ikintu gitangaje muri iki gihe, wenda reka afate nko mu Rwanda, bijya bisa nko gufata amazi mu kirahure kimwe ukayasuka mu kindi. Nyine muri Afrika, reka wenda mvuge no mu Rwanda, kuko nyine twagiye tubibona n'ubuzima twagiye tubamo, nubwo ngo umuntu abantu batangiraga itorero ugasanga n'abantu mu itorero imwe barivuyemo bagiye murindi. Nyine gusa ukazajya wumva ati umuntu yego yatangiye itorero ariko barimo n'abantu bavuye he, n'abantu bavuye hano bagiye hano. Ubwo ngubwo we yaba ari hariya akavuga ngo itorero ryageze gute ryagwiriye. Nyamara n'abantu bamwe bavuye mu itorero rimwe bajya hehe, bajya murindi. Ibyo akaba ari byo bita kwaguka kw'iki kwitorero mu mubare. Ndetse hakaba nari n'abandi nyine bavuga ko kwaguka mu itorero ari kujyana abakristo b'abandi. Mu minsi yashize naherutse kubona Christophe yagiye muri Zion Temple agiye kwigishayo yakira undi mukristo, ariko aravuga ngo yateraniraga ngo muri Zion Temple. Ubwo yaje muri Zion Temple ariko yakira undi mukristo wateraniraga muri Zion Temple ngo ariko basigaye yateranira muri Karuvali. Nyine kwerekana ko ntaho yavuye ntaho yagiye, niba ngo umuntu ntago wamenya ngo yarakijijwe wenda avuye mu itorero ridakijijwe agiye wenda muri zimwe. Rero uko niko nyine muri Afurika no mu Rwanda batekereza kugira gute kwagura itorero cyangwa se kwagura abanyamuryango b'itorero nyine mu buryo bw'imibare, ni ugutwara abakristo b'abandi, imbari n'abakristo.
ni ugutwara nyine abantu b'abandi akabajyana icyo gihe akavuga ngo itorero ryageze gute yonye ku buryo habaye hari nk'umuntu itorero ryacitsemo adahari yaza akajya muri gyari ndagasanga n'abahandi bageze gute baje muri iryo ngiro ibyo muri Afrika rero mu byukuri by'umwihariko no mu Rwanda ni ikintu nyine gihari aho mu byukuri usanga ari ibintu nyine biraho ngaho ejo bundi ari umuntu wari uri kumbwira ko muri Fosco yaba habaye hatoya bubatse bongereye rwa rusengero rwabo ibyo rero ni ibintu bisanzwe bihaba nyine mu byitwa n'amadini nyine iyo abantu babaye benshi nyine ibyo bintu nyine kwiyongera kw'abantu nyine mu nsengero rero nta gushidikanya kubera ko natwe tugira gute turabyifuza ariko kenshi iyo abantu tuvuze kwaguka ku mubare hari ukuntu abantu babigira impungenge bakumva rwose ibyo bintu ntago bikenewe ndetse bakumva ko ibyo bintu nyine ntago nyine ari byiza ariko bavandimwe ikibazo si ukwiyongera k'umubare ahubwo ni gute itorero rikwiriye kwiyongera mu mubare kandi ni mu buhe buryo bukwiriye gukorwa cyangwa se bikwiriye gukorwamo mu buryo biri buze guhesha Imana icyubahiro kandi Imana akaba ari byo ineze ibyo bintu rero turabibona nyine mu byanditswe byera niyo mpamvu rero ndaza kuvuga ibintu nyine bisabwa kugira ngo nyine itorero nyine ryiyongere mu bijyanye n'umubare w'abanyetorero ikintu cya mbere kugira ngo itorero ryiyongere mu bijyanye n'umubare w'abanyetorero ikintu cya mbere gikenewe bishoboka binyuze mu kuba abantu bari kogeza ubutumwa bwiza ngo kugira ngo itorero ryaguke mu buryo nyine bwubashye cyangwa se Imana yishimye ubuye n'ibyanditswe byera nuko bishoboka gusa mu gihe itorero rikubwiriza ubutumwa bwiza icyo ni ikintu nyine niho nyine ibintu bikwiye guhera kubera ko twabonye mu by'ukuri nyine igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa kibitwereka nyine mu buryo nyine bworoheje yuko nyine itorero rigitangira nta bundi buryo abantu bongerwaga mu itorero nuko ubutumwa bwiza bwagiraga gute bwabwirizwaga aho twabonye mu byakozwe n'intumwa 2:38 twabonye ko mu by'ukuri abantu 3,000 biyongereye mu ibyo bintu rero nyine niho nyine gukura kw'itorero nyine mu buryo bw'umubare bihera nuko bishoboka gusa iyi itorero iri kubwiriza ubutumwa bwiza rero ni ukuvuga ngo rero n'itorero ryose riri gutekereza kuri iki kintu rikwiye kubikora riri gushingira kuri iki cyitegerezo cy'intumwa ngo itorero ryiyongera biciye mu kubwiriza ubutumwa bwiza gusa abakiraga ubutumwa bwiza bakihana bakabwizera bongerwaga hehe bongerwaga mu iteraniro cyangwa se mu itorero ariko kubera kutamenya iki kintu nko muri iki gihe usanga abantu benshi cyangwa se amatorero y'ibinyoma atekereza ko mu by'ukuri kongera abanyamuryango b'itorero ntago biri buze guca mu kumva ubutumwa bwiza ahubwo niho batekereza ibitangaza niho batekereza indirimbo niho batekereza abahanzi niho batekereza ibindi bintu ariko bitari iki bitari ubutumwa bwiza mujyugani bose batazi inzira y'agakiza batazi iby'ijuru batazi uburyo umuntu yaba intungane n'abantu bari gukorera ijuru kandi mu by'ukuri bicaye imbere y'ibyo bita ibitangaza bicaye imbere yabo bita abahanuzi bicaye imbere y'ibyo bita amaturo ibyo bintu byose bakabishingira yuko ari byo bizabagira gute bizabajyana mu kanwa ugasanga mu by'ukuri itorero cyangwa se idini ririmo mu by'ukuri abo bantu n'abantu benshi ariko mu by'ukuri mu mitima yabo bapfuye
ikibazana aho hantu ntabwo ari ugushaka agakiza kabonerwa muri Kristo, ahubwo ni ugushaka ibyabo n'ibibazo byabo n'ingorane zabo kugira ngo barebe ko zagira gute zashira. Ariko Yesu abonye Abayuda nabo bari kumwiruka inyuma kuri ibyo, akababwira ngo ntimukore ibyo kurya bishira, ngo ahubwo mukore ibyo kurya bidashira, ngo ibyo umwana w'umuntu ngo azabaha, ngo kubera ko ngo ari w'Imana yashyizeho ikimenyetso. Ni ukwerekana ko Kristo niwe wenyine iby'ubugingo buhoraho niwe bibonekeramo. Rero mu kintu cya mbere itorero ryagakwiye gutekereza cyangwa se ryagakwiye kwibwira mu gihe rishaka kongera umubare w'abanyetorero, ni uko rikwiriye gusa kwihutira kubwiriza ubutumwa bwiza kubera ko niho bishobokera. Iyo itorero ridahereye aho ngaho riba rigiye kuza abapagani hehe? Rigiye kuza abapagani mu itorero. Icyo kintu nyine ni ikintu cy'ibanze itorero nyine twagakwiye kumenya kuri ingingo. Bishoboka iyo hari kubwirizwa ubutumwa bwiza. Kandi nituvuga ubutumwa bwiza, ni ubutumwa bwiza bw'ukuri. Ni ubutumwa bwiza nyine bugaragara mu byanditswe kera. Ni ubutumwa bwiza buhesha abantu ubugingo buhoraho. Ni ubutumwa bwiza buhesha abantu ugukiranuka kw'Imana. Ni ubutumwa bwiza ubutumwa abantu bari buze kuba bari mu itorero bafite ibyiringiro bizima byo kuzabana n'Imana. Aha rero niho hambere ibi bintu bishobokera. Ikindi kintu cya kabiri bishoboka binyuze mu murimo wa Mwuka Wera. Icyo cyo tubanje kuvuga nyine bavandimwe ni uko nyine nta gushidikanya yuko igihe cyose dukeneye kwitora rikura mu mubare, ikintu cy'ibanze gikenewe ni uko abantu babwiriza ubutumwa bwiza. Kuko nibyo tubona mu gitabo cy'ibyakozwe intumwa. Rero ukundi kuri nyine tubona inyuma y'uwo musaruro wose wakorwaga muri iki gitabo cyangwa se mu gihe cy'intumwa, ni uko inyuma y'uyu musaruro wose tubona hari hariho umurimo wa Mwuka Wera. Ngo ubwe wenyine Mwuka Wera niwe ufite ubushobozi bwo gufata umutima ukomeye nk'ibuye akawuhindura mushya. Niwe wenyine uhumura amaso y'umuntu akabasha kubona ubutumwa bwiza, akabasha kubona Kristo, akabasha kumwizera. Ibi bintu bikorwa na Mwuka Wera. Uyu Mwuka Wera ni umwe mu butatu bw'Imana. Ntabwo afata umuntu ku ngufu, ahubwo uyu Mwuka Wera afite ubugabe bwose kandi akora ikimunejeje. Ni ukuvuga ngo ntabwo ushobora kugena umuntu uri buze gukizwa n'igihe ari buze gukirizwamo. Uyu murimo ni umurimo wa Mwuka Wera. Niyo mpamvu bishoboka mu kubwiriza ubutumwa bwiza, ariko kandi tubona ko inyuma y'umusaruro wose wabonekaga mu gitabo cy'ibyakozwe intumwa, intumwa ziri kubwiriza ubutumwa bwiza, ni uko habaga hari umurimo wa Mwuka Wera uri kugenda ukorwa. Kubera ko nta wundi muntu ufite ubushobozi bwo gufata umutima w'umunyabyaha ngo abashe kuwugomorera Kristo uretse Mwuka Wera. Mwuka w'Imana niwe ufite ubushobozi. Yesu Kristo yajyaga ababwira abigishwa, akababwira ngo Mwuka w'Imana naza ngo azatsinda bisi abemeza iby'icyaha byo gukiranuka, bimeze iby'amateka. Uwo murimo rero ukorwa na Mwuka Wera wenyine. Ubwo nta muntu ufite ubushobozi bwo gufata umutima w'umunyabyaha ngo awugomorere Kristo. Ubwo ni ubuzima bwa Mwuka Wera wenyine, kandi akabikora igihe ashatse, akabikora no mbashatse. Iki kintu nicyo Yesu yabwiraga Nikodemu mu gice cya gatatu cy'ubutumwa bwiza bwa Yohana, umurongo wa gatanu kugeza kwa munani. Reka tuwasome. Bana ubutumwa bwiza igice cya gatatu murongo wa gatanu kugeza kwa munani. Cya gatatu mvu ukuntu avuga abaye ngo Yesu aramusubiza ati, ni ukuri ni ukuri ndakubwira yuko umuntu utaryawe n'amazi n'umwuka atabasha kwinjira mu bwami bw'Imana.
ikibyarwa n'umubiri nacyo n'umubiri n'ikibyarwa n'umwuka nacyo n'umwuka witangazwa n'uko nkubwiye yuko bibakwiriye kubyarwa ubwa kabiri umuyaga uhuha gushaka ukumva guha kwawo ariko ntumenya aho uva cyangwa aho ujya ni ko wabyawe n'umwuka wese agira gute amen Yesu Kristo ari kubwira Nikodemo muri iyi mirongo hari amasomo abiri nyine y'ingenzi nyine dukuye kumva muri uyu murongo Yesu yari ari kumubwira ikintu cy'ambere nuko Yesu yari ari kubwira Nikodemo yuko umuntu bwe adafite ubushobozi bwo kwibyara ubwa kabiri imba ariko nako nyine ntabwo umuntu wenyine afite ubushobozi ubwo kwikura mu rupfu rw'umwuka ngo yihe ubuzima bw'umwuka wenyine ntabwo bishoboka uyu ni umurimo wa mwuka wera aho yavuze ku murongo wa gatandatu akavuga ngo ikibyarwa n'umubiri nacyo n'umubiri n'ikibyarwa n'umwuka nacyo n'umwuka abigereranya nuko nk'uko umuntu abasha kuvuka mu buryo bw'umubiri cyangwa se uko umuntu abyara abana aravuga ngo uko niko mwuka w'Imana nawe ajya abasha kugira gute ku bushake bwe ajya abasha kubyara abana b'Imana nta ruhare bagize gute nta ruhare bagize ikibyarwa n'umubiri nacyo n'umubiri ariko n'ikibyarwa n'umwuka nacyo umwuka rero uyu ni umurimo wa mwuka wera yarari nyine kwerekana rero kuri ingingo yo gukura kw'itorero nyine dukwiye kwibutsa uku kuri yuko mwuka wera niwe ukwiriye gutanga ivuko mu isi ivuko rya kabiri kandi akaritanga iryo vuko nyine mu bugingo bw'umunyabyaha nkuko biri gikunda kuvuga nyine ngo ni mwuka utanga iki utanga ubugingo niwe ubasha gufata umutima w'umuntu wari upfuye mu mwuka akamuhindura akaba umwana w'Imana rero dukwiye rwose gushima Imana kuko mwuka wera akiri mu isi kandi ari gukora uwo murimo abavandimwe ibyo ni ishimwe dukwiye gushima Imana yuko mwuka w'Imana ari gukora uwo murimo ndi gutegura aya magambo niutse kotimwe y'umuvandimwe bita Thomas Watson umuvandimwe wa kera yanditse avuga kubwiriza ubutumwa bwiza nyine n'umurimo wa mwuka wera aravuga ngo umubwiriza butumwa bwiza yari kubwiriza ubutumwa bwiza ajya asa nk'umuntu uri gukomanga cyangwa se umubwiriza butumwa bwiza akomanga ku mutima w'umunyabyaha mwuka w'Imana nawe akaza afite urufunguzo agakingura umuryango w'umutima w'umunyabyaha bango kubwiriza ubutumwa bwiza ni nko gukomanga ariko kugira ngo uriya mutima w'umunyabyaha ukinguke ni mwuka w'Imana uzana urufunguzo agakinguka niko uyu muvandimwe yabivuze ibyo ni ukwerekana iki ni ukwerekana ko inyuma yo kubwiriza ubutumwa bwiza abantu bakwiye kumenya ngo hari umurimo wa mwuka wera uri buze gukorwa nawe ubwe ntibisa guturuka mu buryo uri buze nyine kuvuga amagambo meza bikubwiriza ubutumwa bwiza ntibuze gutuka wenda no ku mwanya uri buze gukoresha ntibuze ruza gukoresha n'uburyo uri buze gutanga gutondekanya ibintu neza mwuka w'Imana afite ubushobozi bwo gufata amagambo yavuzwe yaba yavuzwe buke yaba yavuzwe cyane yaba yavuzwe ubiteguye cyangwa utabiteguye mwuka w'Imana afite imbaraga zo gufata nyine umubwiriza butumwa aba yakomanze mwuka w'Imana niwe ufite ubushobozi bwo kuza kugira gute gukingura umutima w'umunyabyaha akabasha kugira gute kubasha kumva no gusobanukirwa ibintu yabwirwaga nyine mwibuke mu gitabo cy'ibyakozwe n'umwa aho hajya hatubwira umugore bita Rudi bibiri givuga neza ko ngo Paulo nyine ari kubabwira ubutumwa bwiza niyo ngo Imana ngo yugura umutima wandi wa Rudi ngo yita ngo kubyo Paulo yavugaga niyo ngo Imana itarugura umutima wa Rudi ibintu Paulo yavugaga byabaga nyine ari ibintu ari amakuru mashya ari ubwenge ariko Imana yugura umutima wa Rudi abasha kwita ku byo Paulo yavugaga rwose arakizwa uko niko bavandimwe kongera umubare w'abanyetorero mu itorero bishoboka itorero riri kubwiriza ubutumwa bwiza ariko kandi rikibuka neza yuko inyuma y'uwo murimo mwuka w'Imana niwe ufite imbaraga rero iki nicyo kintu cya mbere nyine
Yesu yabwiraga Nikodemo nuko mu byukuri umwuka wera ni ufite ubushobozi bwo kubyara umuntu bwa kabiri kuko we byari byamuye urujya kwiye kuvuga bwa kabiri. Ikindi kintu cya kabiri Yesu nyine yerekanaga hano kuri Nikodemo nuko mwuka w'Imana nyine mu kubyara umuntu bwa kabiri afite ubugabe bwose nyine ari sovereign nyine gukiza umuntu bishatse bango akora uko ashatse ku muntu uwo ari we wese. Ibyo bintu abivuga ku murongo wa munani, umuyaga uhuha aho ushaka ukumva guha kwawo ariko ntumenya aho uva cyangwa aho ujya niko umuntu wabyawe n'umwuka mera. Iri jambo gukoresha ngo umuyaga uhuha aho ushatse ukumva guha kwawo niko kuri. Iyo umuyaga uri guhuha ntago ushobora kumenya ngo uri kuva ha uri kujya ha cyangwa se ngo ubwire ati rero uwo umuyaga sinkeneye kumuha rero ndashaka kuguhindukiza kuyanga ujye ujya ahantu. Aravuga ngo umuyaga uhuha aho ushatse ndetse wo kumva guhuha kwawo ngo ariko ntago umenya aho uva naho nahunze. Ibyo bishatse kwerekana iki? Nuko Yesu yashakaga kumwereka neza yuko nyine uyu murimo wo kubyarwa bwa kabiri mwuka w'Imana akora nta muntu ubifite wa control. Nkuko umuntu atabasha gutegeka umuyaga ati rero huha ugenda gutya cyangwa se ubuhe ugenda cyangwa se ntuhuhe unza uko niko yahise abikoresha hano aravuga ngo niko wabyawe n'umwuka wese agira gute amera. Bishatse kuvuga ngo kubyarwa bwa kabiri uyu murimo wa mwuka wera ni umurimo nyine mwuka w'Imana yisangiye ubwe akora igihe ashatse ku muntu ashatse kandi umuntu nta kontrol afite. Gusa ni ukuvuga ngo umuntu nk'uko umuntu yitara gutya akumva umuyaga uraje sibyo. Uko niko na mwuka w'Imana yaje gukiza umuntu ntabwo umuntu yumva ngo byavuye hano ahubwo gusa yumva atangiye kumva ingaruka zamuka wera ku buzima. Ni ukuvuga ngo mbahaye nk'urugero ubundi tumenyeshwa ko umuyaga uri ahantu bitewe n'ingaruka tubona kugira. Ngo ushobora kuvuga ngo umuyaga uri guhuha igiti kubera ko watangiye kubona ko igiti kiri kugira gute kiri kwinyeganyeza. Ngo ubibonera gusa kuri impact wagize ariko mu byukuri ntumenya ngo wavuye aha byageze utya byacu uko niko ngo n'umuntu byarwa n'Imana byarwa n'umwuka mera. Mu byukuri ni umurimo mwuka w'Imana yisangije ubu kandi abikora mu buryo umuntu adafite control. Niyo mpamvu nk'umuntu uvuga ngo nk'abantu bavuga ngo nyine ngo umuntu afite ubushobozi sibyo bwo kwemera ubutumwa bwiza okay cyangwa se uyu icyo twita ngo ni ni umuhamagaro utagandirwa sibyo ati umuntu ashobora kumva akabirejeta ariko nibyerekana ko umwuka w'Imana hano afite ubugabe n'umuntu ubwe adafite gukontrol kuko umwuka w'Imana iyo ashatse gukiza umuntu agira gute aramukiza. Aricyo Yesu yageranyije n'iki kintu kivuga ngo umuyaga ukumva guha kwawo ariko ntumenya aho uva nuko umwuka w'Imana afite ubugabe nyine muri uyu murimo wo kubyara umuntu bwa kabiri. Rero nta muntu nyine wabasha mu by'ukuri kuganira uyu murimo wa mwuka wera mu gukiza umuntu kubera ko nyine abikora igihe ashatse akabikora no mu washatse kandi rwose ntawe ufite ubushobozi bwo kugira gute bwo kukumira nk'uko nyine umuntu atabasha gukumira umuyaga igihe washe. Rero hari imitekerereze nyine idakwiye iyo abantu bumvisha ko mwuka w'Imana ari we ufite ubushobozi ndetse n'ubugabe bwo gukiza umuntu ashatse n'igihe ashatse abantu bagatangira gutekereza babona mu itorero abantu nyine mu by'ukuri batari kwizera bagatangira kuvuga ngo ubwo nyine ni mwuka wera wageze gute wabishatse kubera ko amaze kumenya neza yuko mwuka w'Imana ari we ufite ubugabe bwo gukiza umuntu. Nyamara wareba ku ruhande hakaba hari ahandi umusaruro uri kugira gute uri kuboneka. Rero iki gihe ntabwo nyine kuba mwuka w'Imana afite ubwo bugabe bwo gukiza umuntu nyine ngo umuntu ahita avuga ngo kuba abantu batari gukizwa sibyo
ngo igihe cyose buri gihe ahita avuga ngo ni mwuka wera wabishatse. Oya, kandi mu by'ukuri urebye hirya ho mu yandi matora cyangwa ahandi abantu bari kwizera ubutumwa bwiza. Icyo gihe rero habakwiriyeho kwisuzuma mu by'ukuri abantu bakareba nimba koko ari iki atari ubunebwe bafite mu mwuka bwo kutita ku kintu cyitwa ubutumwa bwiza, kubwiriza ubutumwa bwiza. Ndetse ku buryo hari n'abantu babibona gutyo, babona nyine bitewe n'uko babaye abanebwe mu kubwiriza ubutumwa bwiza, abantu nyine ntibabashe nyine kwizera, noneho babona ahandi umurimo w'Imana uri gukorwa abantu bakizera ubutumwa bwiza, bagatangira gushinja abandi bantu yuko igituma abantu bari kwizera ubutumwa bwiza bagatangira kubashinja nkaho bari gukoresha uburyo isi ikoresha. Sibyo? Nyine kuba abantu nyine mu itorero akabona abantu ntago bari gukizwa, bandi ntibabwiriza ubutumwa bwiza, baba abanyantege nke, bagatangira kubona abandi noneho ku ruhande nimba wenda ari irindi itorero abantu bari gukizwa, ariko bagatangira nko kubajajinga bavuga ko bari abantu impamvu bari kwiyongera, nyine bari gukoresha uburyo butari bwo. Ariko nyamara ugiye kwisuzuma ugasanga ni intege nke bageze zo kugira gute zo kubwiriza ubutumwa bwiza. Ibyo nabyo rero hari igihe abantu nyine bagwa muri uwo mutego wo kwibeshya, nyine kwibwira ko nyine kuba mwuka w'Imana ari ufite ubwo bugabe nicyo gituma kuba tutari kubibona uyu munsi, ni mwuka wera wabishatse abantu bakicarira. Ariko bavandimwe, ibyo bintu ntago ari byo. Kandi rwose bavandimwe, ni ukuri rwose, ni ukuri ko mwuka w'Imana niwe utanga iryo vuko kandi akaritanga kuwashatse. Ariko ikintu dukwiye kumenya, uretse nyine iryo kosa umuntu ashobora gutekereza yuko mwuka w'Imana nyine yabujije abantu gukizwa, ariko ikindi dukwiye kumenya nuko koko hari n'igihe kijya kigera nyine Imana igashima ko hari abantu nyine batari gukizwa muri kimwe, nyine ntimubibone nyine ko abantu nyine bari gukizwa nkuko byari bisanzwe, ukabona nyine abantu ntago bari kurespondinga ku butumwa bwiza. Icyo gihe nacyo kibaho, cyangwa se dushobora nyine kukibona, hakaba ari igihe rwose ubone nyine gukizwa kw'abantu bisa nkaho byabaye ngumwe, mudaheruka nyine kubona abantu bagira gute bakizwa. Muri icyo gihe itorero nyine rikwiye gukomeza kubwiriza ubutumwa bwiza kandi rigakomezanya umubare rifite, uwo niwo mubare uba ukwiye nyine muri icyo gihe. Ntabwo nyine itorero rikwiye guhagarika kubwiriza ubutumwa bwiza muri icyo gihe, cyangwa se ngo batangire gukoresha andi mayeri kugira ngo bazane abantu. Nyine hari igihe nyine mwumva ibyo bintu bibiri, hari igihe mu by'ukuri abantu bagwa mu kinyoma cyo kwibwira ko nyine kuba abantu batari gukizwa n'umurimo wa mwuka wera, nyamara hari abandi bari kubwiriza ubutumwa bwiza abandi bantu bagakizwa. Bakwiye kwisuzuma bakareba koko niba atari ikibazo cy'uko batari kubwiriza ubutumwa bwiza. Ariko kandi hari n'ukuri yuko hari igihe nyine rimwe abantu batabasha kurespondinga ubutumwa bwiza nkuko byari bisanzwe. Icyo gihe rero nta gitoro rikwiye kuvuga ati rero ntago dukwiye kubwiriza ubutumwa bwiza, ahubwo rikwiye gukomeza kubwiriza ubutumwa bwiza. Ikindi kandi ntago rikwiriye kandi gusa nkaho rikwiriye kugena ubundi buryo bw'amayeri buri buze gutuma abantu bagira gute bakizwa. Nibwo nyine usanga abantu muri iki gihe aho abantu bavuga ngo nyine kugira ngo abantu bizere ubutumwa bwiza ni uko mubakorera ibindi, nk'uko nka kwa kundi Nyamutunzi yabwiye Aburahamu aramubwira ngo sogokuruza nyine ndagusaba kugira ngo wohereze Lazaro umutumeyo aburire abavandimwe banjye batazasanga ngaho. Aburahamu aramubwira ngo bafite Mose n'abahanuzi bamwumvira. Nyamutunzi ati reka sogokuruza, nibabona azutse nyine baraza guhinduka. Aburahamu aramubwira ngo nibatumvira Mose n'abahanuzi ntabwo babasha gukizwa naho umuntu yazuka. Rero hari ukuntu nyine abantu bumva ko kubwiriza ubutumwa bwiza bidahagije. None rero reka dufatishe ibintu. Ariko bavandimwe, Bibiliya yerekana ko ubutumwa bwiza niyo mbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa. Rero muri icyo gihe nyine itorero ikwiye gukomeza kuba bizerwa mu kubwiriza ubutumwa bwiza, rikirinda gushaka nyine ibindi bintu byo kongeraho, kubera ko bavandimwe
kubwiriza ubutumwa bwiza ni nko gutera imbuto. Hari amagambo njya nsoma mu gitabo cy'umubwiriza ni igice cya 11 ajya avuga ngo nyanyagiza imbuto zawe ku mazi ngo kubera kutazi igihe bizera. Kubera ko n'ubundi mwuka w'Imana naza gukora umurimo araza guhera n'ubundi no kuri ya mbuto yageze gute yatewe. Ibyo byo ni ibintu bisanzwe ko hari umuntu ujye ubwira ubutumwa bwiza cyangwa se no mu bamwe babwizeye akagenda rwose akamaze igihe atabwizeye, ariko kubera ko yabwumvise Imana ikaza kubukoresha kamukiza. Rero bavandimwe, nyine tujye twibuka yuko nyuma yo kubwiriza ubutumwa bwiza bishoboka nyine kongera umubare w'abanyetorero biciye mu murimo wa Mwuka Wera. Ntabwo ari imbaraga z'umuntu, ntabwo ari umwete w'abantu bafite, ahubwo mu by'ukuri bituruka mu buryo itorero kubwiriza ubutumwa bwiza kandi Mwuka w'Imana nawe agakomeza wiwe. Ikindi kintu cya gatatu, kongera umubare cyangwa se gukura umubare mu itorero n'imbuto y'amasengesho bavandimwe. Kuvuga ngo inshingano yacu cyangwa se inshingano y'itorero muri uyu murimo wo kwaguka kw'itorero mu mubare ni ukubwiriza ndetse no gusenga. Ni ibintu nyine bikwiriye kujyana, kubwiriza no gusenga. Kubera iki kubwiriza no gusenga? Nuko kubwiriza ni nko gutera imbuto. Gusenga ni ugusaba Imana kugira ngo ya mbuto yatewe Mwuka w'Imana ayihe ubuzima. Dusomye nko mu Bakorinto ba mbere igice cya gatatu murongo wa gatandatu. Korinto ba mbere igice cya gatatu murongo wa gatandatu kugeza kuwa karindwi. Ibintu wenda niho twabirebera. Bakorinto ba mbere igice cya gatatu murongo wa gatandatu. Igice cya gatatu murongo wa gatandatu. Reka bene mpere kwa gatanu. Mbese ye Apolo ni iki? Kandi Pawulo ni iki? Si abagaragu batumye mwizera nk'uko Imana yabahaye umurimo. Ni njye wateye imbuto, Apolo nawe arazuhira, ariko Imana niyo yazikujije. Amen. Pawulo ari kuvuga ko yateye imbuto, Apolo arayuhira, ariko aravuga ngo ukuza imbuto ni iki? Imana. Rero iyo turi gusenga nyuma yuko twabwirije ubutumwa bwiza, tuba turi kubwira Imana ngo Mana, iriya mbuto niwe wayikuza, iriya mbuto niwe wayiha, wayiha ubuzima. Rero niba dushaka gukura kw'itorero mu buryo nyine bw'umubare, mu buryo Imana ishima, nuko dukwiriye kubitorero dusenga abavandimwe. Sibyo? Ariko kandi gusenga nabyo ntago bitanga nyine garanti. Nyine ntago ariko bivuze ngo igihe cyose dusenze niko abantu bakizwa. Sibyo se? Ariko nibura itorero risenga, risengera ubugingo bw'abantu babwirijwe. Nibura byerekana ko riri kwishingikiriza ku Mana muri uwo murimo wo gukuza imbuto yatewe ubutumwa bwiza buri kubwirizwa. Ntabwo nyine uko itorero risenga ariko buri gihe nyine abantu nyine bakizwa, ariko nibura gusenga nyuma yo kubwiriza ubutumwa bwiza ni ikimenyetso nyine kigaragaza ko nyine byerekana ko itorero byerekana ko gukura no gukizwa kw'abantu bidashingira kuri ahubwo bishingira ku Mana. Niyo mpamvu mwibuke bavandimwe mu gice cya 10 cy'Abaroma, Pawulo nubwo yabwirizaga bene wabo ariko yajyaga avuga ngo ibyo nsabira Abisiraheli bene wabo ni uko bakizwa. Yahoraga basabira kuko gusenga nyine n'ubugabe bw'Imana, ibyo bintu nyine turabitegetswe yuko dukwiriye gusenga, ariko nyuma yuko twagize gute ni ibintu bikwiye kujyana nyine. Uko kubwiriza no gutera imbuto, gusenga no gusaba Imana ko ariyo yakoze uwo murimo, nk'uko tubona no Pawulo ari kuvuga ngo Imana niyo yagize gute, niyo yazikujije.
ikindi kandi bavandimwe tubona nuko mu byukuri gusenga biduha gukomeza nyine kugira imitekerereze mizima muri iki kintu cyo gukura nyine mu itorero cyane cyane mu bijyanye n'umubare tubona ko mu byukuri gukura ntabwo gusa ari kwiyongera mu bare ahubwo ni impinduka zabaye ku bantu bumvisha ubutumwa bwiza bakabwizera ubwami bw'Imana bukagira gute bukaguka kubera ko nyine tubona ko Yesu Kristo abwira abantu gusenga ntabwo gusa ntabwo dusenga kugira ngo tuvuge ngo mana hindura abantu kugira ngo tugwize umubare w'itorero oya ahubwo Yesu yabwiye abantu babango ni musenga mujye muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ubwami bwawe bugiye gute nuko si ugusenga kugira ngo tubone abantu biyongera mu itorero ryacu ahubwo ni ugusenga kugira ngo ubwami bw'Imana bugire gute bwaguke rero ntago tubona nyine intumwa ndabivuga ntago bari aba specialiste bo gukuza nyine umubare w'itorero oya ntago nyine intumwa zari zifite ubundi buhanga byo kubasha nyine gukuza itorero ahubwo bavandimwe buzuzaga inshingano nyamukuru yabasigiye Kristo yabasigiye tubonaga gusa baragendaga bagakurikiza umurongo Kristo yabasigiye bakagenda bagahaguruka bagasanga abantu bakababwira ubutumwa bwiza Imana igakora umurimo ikabaha kuwizera abantu bakongerwa itorero bahoraga bagenda nyine mu bitekerezo byabo bibuka ikintu Kristo yababwiye muri Matayo 28:18 kugeza ku 19 ugende mu mahanga yose ubwiriza abantu ubutumwa bwiza abazizera uzababatiza icyo ni cyo kintu bakoraga aho rero intumwa zageraga abantu bakizera ubutumwa bwiza barabatizwaga bamara kubatizwa bakongera itorero nabo nta bundi buhanga bari bafite itorero rigakura buri munsi bavandimwe aha niho dukura icyitegererezo cy'uburyo ibintu turi kuvuga byakorwa dukwiye gushishikarira kwitorera ibwiriza ubutumwa bwiza kandi tugashishikarira nyine kugira gute bikaba ari itorero ishishikarira no gusenga ikimenyetso cyo kwishimikiza ku Mana kuko muzi neza yuko imbuto yatewe n'Imana ibasha kumeza mu mitima y'umuntu iri ni ryo torero rero turi kuvuga nyine ribuze gukuza umubare w'abanyetorero biciye mu buryo Imana yagennye mu ijambo ryayo. Ikindi kintu cya nyuma cya kane uretse kuba ari bishoboka biciye mu kubwiriza ubutumwa bwiza biciye mu murimo wa Mwuka Wera akaba ari imbuto y'amasengesho. Ikindi kandi ni uko bavandimwe irindi kosa itorero ritakwiye kugwamo ni ukwibeshya ko kugwiza umubare w'abantu benshi bifuze kubaha Imana. Nyine hari igihe abantu nyine bagwiza abantu benshi bakaba nyine bari kwibwira ko ari bwo buryo nyine bari gorora cyane nyine kugwiza umubare w'abantu benshi abantu bagatangira kugwa muri era ibabeshya neza yuko nyine barimo kubaha Imana kurusha abandi bantu kubera ko iyo abantu nyine bafite ishyaka ryo kubona itorero rikura mu mubare bashobora nyine kugwa muri uyu mutego wo kwibeshya ko mu by'ukuri abantu benshi bivuze ukubaha Imana kwinshi kuri aho hantu ariko mu by'ukuri ntabwo ari byo kuko biratangaje kubona itorero ry'i Yerusalemu mu buzima bwo gukura nyine kwaryo ubu ngibi turi kubona ryakuraga mu gihe itorero riri gutanga ibihano habagaho church discipline nibyo bintu biratangaje nyine ugukura kw'itorero ry'i Yerusalemu ryakuraga ariko mu itorero hagati harimo byo kubesha babesha Imana babesha Umwuka Wera ndetse bakabesha n'intumwa ariko tubona ko mu by'ukuri judgment yabageze rero ibyo bintu nyine biratangaje kubona uburyo itorero ryakuraga ariko n'ibihano biri kugira gute biri gutanga ntabwo nyine mu by'ukuri nyine kwiyongera k'umubare w'itorero ry'i Yerusalemu ntabwo byakuragaho yuko godness yakomezaga kubahirizwa ku buryo banatangaga nyine n'ibihano nyine Imana yatangaga nk'ibihano ibi ngibi
Iki kintu rero hari igihe kibaho iyo abantu bafite inyota yuko kugwiza abantu umubare, ugasanga mu by'ukuri abayobozi baratinya gutanga ibihano mu itorero ngo kugira ngo abantu batagira gute batagenda. Ino nyine ni ibintu bibaho cyane mu madini. Ugasanga mu by'ukuri ibihano nyine nimba umuntu yakoze ikosa baratinya nyine kumuhana kubera ko batinya ko ari bugende kandi bafite inyota yo kugira gute yo kugwiza abantu. Ariko bavandimwe, iyo itorero ritari gutanga nyine ibihano cyangwa se ritari nyine kugayidinga icyo kintu nyine cya goldness cyangwa se cy'ubuzima bwo kubaha Imana, ikintu kibaho nyine nuko itorero ryuzuramo abanyabyaha, ibyo bintu bikababaza mwuka wera, ubuntu bw'Imana bukava mu itorero, ejo n'ejo bundi ugasanga itorero ryabaye sinagogi ya Satani. Kubera ko ntabwo nyine iyi quantity yo kuba abantu bari kwiyongera yagakwiye gukuraho nyine karite yuko itorero rikwiriye kuba ryera. Niyo mpamvu abantu nyine bakwiye kwirinda ko iyi nyota yo gushaka nyine ko abantu biyongera mu itorero ikwiriye gutuma nyine mu by'ukuri habaho ko abantu batangira kwirengagiza, bigasa nk'aho bari kubonera ubwinshi bwabo kuba bari kwera cyane. Oya, kuko Imana ntabwo yita ku bwinshi, ahubwo yita ku kubona abantu bari mu itorero nyine bari kugira gute bari kwezwa. Kubera ko tubona ko biriya yerekana ko itorero ikwiye kuba umunyu w'isi ndetse rikaba n'umucyo w'isi. Ibi bintu rero kubimenya gutya bituma nyine itorero rimenya ngo mu by'ukuri yego abantu bakwiye gukura nyine mu buryo bw'umubano, ariko ntabeho kwirengagiza ikintu kiki cyo kuba abantu bakwiye kubaho ubuzima bwubaha Imana. Ariko bavandimwe, ibyo bintu rero ntabwo ari byo nyine biri nyine mu madini. Ni ahantu abantu bakeneye kuba ariko bakabaho uko bishakiye, atari ukubaho ku ijambo ry'Imana rigira gute. Ibyo bintu nyine abantu bakishima ko abantu baba ari benshi cyane, ariko ubuzima bw'ibyaha biri aho ngaho. Ibi bintu rero bavandimwe ni ibintu nyine dukwiriye nyine kwirinda ni nk'itora. Kubera ko Imana ntabwo nyine inezezwa no kubona big congregation, ntabwo ikeneye inezezwa cyane no kubona abantu buzuye, ariko mu by'ukuri nta kubaha Imana kubarimo. Icyo Imana ikeneye ni uko abantu baba benshi ariko bizera ubutumwa bwiza kandi baharanira kwezwa. Yego, ibyo bintu rero ni ibintu nyine dukwiriye nyine kureba muri iyi nyigisho yuko ubwinshi bw'abantu bari mu itorero ntabwo bukwiriye kuba igipimo cya goldness cyangwa se cy'uburyo abantu bari buze kubaho bera. Oya rero nsoza abavandimwe kuri ibi bintu, ni byiza ko natwe turi kwiga iyi nyigisho cyangwa se ari nayo dusorezaho, kandi dushima Imana ko ibyo tugenda tubibona nyine Imana igenda itwongerera abizera. Mu by'ukuri nyine ni uko byagakwiye gukomeza kuba, ni uko itorero dukwiye guhamagarirwa kubwiriza ubutumwa bwiza. Icyo ni cyo kintu cya mbere nyine dukwiye gukora. Kandi nituvuga itorero ntabwo nyine ari wa munsi twakoze evangelism ngo tuvuge ngo itorero ryose tugiye kunyanyagira. Oya, nyine ujye utekereza ngo umunyamuryango uzagana itorero ry'ukuri ni wa muntu mukorana, ni wa munyeshuri mwigana, ni wa muntu mushobora kujyana mu modoka ukamubwira ubutumwa bwiza, ni wa muntu mubana mu rugo, ni wa muvandimwe muvukana mu nda. Uwo nguwo ni we uzagana itorero ry'ukuri. Ariko bizaca mu kuba buri munyotorero wese amenya ko hari inshingano yo kubwiriza ubutumwa bwiza. Niyo mpamvu nyine turi kwiga inyigisho muvandimwe uheruka kubwiriza ubutumwa bwiza ryari. Nyine ngaho icara wowe ubwawe nanjye, nyine tekereza ni ryari uheruka gusharinga umuntu ubutumwa bwiza. Nyine ukicara wati uyu muntu ndi kumubwira ubutumwa bwiza ni ryari.
n'ubundi bavandimwe itorera abantu barizamo ni abantu nyine bagiye babwirizwa ubutumwa bwiza n'abanyitorera sibyo se cyangwa se n'abandi bumva ubutumwa bwiza ahandi yego naho rero iyo bitagenze gutyo iyo tutagiye kubwiriza ubutumwa bwiza k'itorero iki kintu tukaba turi kukifuza ikintu kiza kubaho nuko mufata afata umuntu wese mubonye yavuga ko gusayizera ubutumwa bwiza bakagira gute ukamuzana mu itorero niyo mpamvu ikintu cya mbere muvandimwe twese ukwiye kumenya ngo ukwiye kubwiriza ubutumwa bwiza ikindi kintu kijya kintangaza njye njya nkunda kukivuga nuko iyo umuntu yumvisha ubutumwa bwiza akabwizera biciye muri wowe ajya yumva nta wundi muntu babana si nicyo kintu niba mwarakigenzuye ukabwiriza umuntu ubutumwa bwiza wamara kubwiriza nyine yabwizera bishobora kubaho ariko ni gake uwo muntu aba yumvaho yumviye ukuri n'umuntu yabyumvishe bimucinga amva byo byose ahantu asengera ariko bakwigisha sinzi nyine ukuntu bigikora ariko nyine icyo nshaka kubabwira nuko turi gutekereza ikintu nk'itorero kuko ari ikintu twifuza nuko buri munyetoro wese akwiriye kumva yuko akwiriye kubwiriza ubutumwa bwiza nyine igihe no mu kintu kimwe nyine twipimiraho nk'abizera yuko dutangiye nyine gusubira inyuma ntukajye ubirebera gusa kuri devotion ntukajye ubirebera nyine ku buryo wagize intege nke za devotion ariko ujye unareba n'uburyo uri kugira intege nke zo gusangiza abantu ubutumwa bwiza aho nyine kubwiriza ubutumwa bwiza biba bisigaye ari nk'ikintu kiri kugutera isoni mu gihe Pawulo yavuga ko kubwiriza ubutumwa bwiza bitamutera isoni icyo gihe mu by'ukuri hari ikintu nyine tuba twirengagije rero iyi nyigisho nk'abanyetorero natwe dukeneye iki kintu kandi mu buryo ijambo ry'Imana ryo kutwereka yuko ari mu buryo gusa ubutumwa bwiza bukwiye kuba bwabwirijwe nuko bavandimwe buri munyetorero wese akwiriye kugenda akabwiriza ubutumwa bwiza iyo Petero waba ari kuvuga akavuga ngo ni ukwamamaza ngo ishimwe ngo ryadukuye mu mwijima ukatinjiza mu mucyo w'itangaza kwandiko rwa mbere rwa Petero 2:9 ni ukwamamaza ishimwe ryaguhamagaye kagukura ni ukugenda ubwira abantu nyine ikimana nawe ndetse hari n'umurimyi ujya uvuga ngo nubwo utazi gushyomoka nubwo utagira amagambo menshi ariko nibura ubwira abantu yuko Yesu akiza rero niyo mpamvu nyine iyi nyigisho nimba twabonye ko gukura kw'itoro bica mu kubwiriza ubutumwa bwiza nyine muvandi muheruka kubwiriza ubutumwa bwiza ryayo ni ryari uheruka kubumbura akanwa kawe ugasangiza abo mukorana abo mugendana mu modoka nyine ubutumwa bwiza icyo kintu inyigisho nyine nicyo yadusigira ikindi kandi nk'itorero igakomeza nyine kurinda uburyo ubwo ni uburyo bwa mbere nyine ni ukubwiriza ubutumwa bwiza hanze y'itorero ariko ubundi buryo ni nuko ubutumwa bwiza bukomeza kubwirizwa mu materaniro kuko hari n'abandi banaza mu itorero batizera nabo bakagira gute nuko itorero rikomeza nyine kubwiriza ubutumwa ikindi kandi rigakomeza kwishingikiriza ku mwuka wera uko ari gukora umurimo ikintu cy'ingenzi cyane ibintu rero biraduha rwose kumva no kunezererwa yuko itorero ntabwo nyine ari umuntu uwo ari we wese upfa kurizamo ahubwo nk'uko tuyibona ni ubutumwa bwiza bwabwizwaga abantu nyuma yo kwizera bakaza mu itorero rero Imana idufashe Imana ikomeze kuduha inyota yuko ubwami bw'Imana bwaguka mu mitima y'abantu kandi abantu bakabasha nyine mu by'ukuri kwizera ubutumwa bwiza nyine biciye muri twe ngo Imana yakijije abantu nyine mu Rwanda aribo twebwe kugira ngo abandi basumve ubutumwa bwiza biciye muri twe Imana yashimye kuduha itorero ry'ukuri kugira ngo abantu basamenye itorero ry'ukuri baciye muri wowe niyo mpamvu udakwiye gucokora kubwiriza ubutumwa.